Wagenze henshi wifuza wakwambika ukaberwa, none ubu ibyifuzo byawe birashubijwe. Gana Dada Fashion Shop, ubundi usirimuke kahave. Tugufitiye imyenda y'amoko yose, amapantaro, amakabutura, amablouse, udutop, amabaze, ibitenge n'inkweto, amakanzu maremare n'amagufi, udukote twa kwire. Niba uri umukobwa cyangwa umuhungu kandi, tugufasha kumenya impano wagenera umusheri wawe, ubundi ukamwigarurira wese, kuko umufasha kuberwa. Ikindi kandi tukudodera moderi z'amoko yose bitewe n'uko ubyifuza. Dukorera mu mujyi wa Rwamagana ku muhanda ujya ku isoko, duturanye neza na MTN. Duhamagare tugufashe kuri 0788 613 13 cyangwa 0788 75 29 58. Dada Fashion Shop, ngwino wambare maze usirimuke.